Erikson azwi cyane ku bw'inyigisho ze byerekeye iterambere ry'imitekerereze nicyo yise identity crisis nkuko turi buze kubibona inyigisho ze zashyize umusanzu kumenya bw'imitekerereze psychology cyane cyane mu gukura k'umuntu aho Erikson yagaragaje ko atari ibihe by'ubwana byonyine bigira ingaruka ku buzima bw'umuntu ahubwo ko n'ibimukikije byose ndetse n'imibanire ye n'abandi bifite uruhare rukomeye cyane ku miterere ye kugeza igihe apfuye ibingibi yagiye abigaragaza muri teoriyo yo gukura aribyo yise psychosocial development ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu psychology for better life ni mu gice twahariye kugaruka ku bahanga babayeho cyane cyane muri siyanse ya psychology cyangwa se nyine iby'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange no mutse rero tugiye kugaruka ku muhanga Erikson wabayeho kuva mu 1992 kugeza mu 1994 njyewe kuzanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi muhire psychologist bikers inyigisho za Erikson ku byerekeye iterambere ry'imitekerereze zafashije cyane abashakashatsi kumva neza uko umuntu cyangwa se uko abantu bakura kandi bagakomeza kwiyubaka mu buzima bwabo Erikson umushakashatsi mu by'imitekerereze yiganye na Anna Freud uyu nguyu akaba ari umwana wa Sigmund Freud nk'uko twabibonye mu biganiro byatambutse Erikson rero yakurikiranye cyane uko abantu bakura kuva mu bwana bwabo mu bugimbi ndetse n'ubwangavu kugeza mu zabukuru twinjiye mu buzima bwa Erikson uyu Erikson yavukiye muri Frankfurt mu Budage tariki ya 15 Kamena 1992 nyina Karl Abrahamsen wari umuyahudi yamureze wenyine mbere yo gushakana n'umuganga Dr. Theodor Hamburg nubwo Erikson yizeraga ko Hamburg ari we se wamubyaye nyuma yamenye ko atari we se wanyawe bikaba byarajyaga bimutera urujijo ku byerekeye uwari we ndetse n'ahaherereye mu muryango we ibingibi rero byamuteye kwibaza ku mwirondoro we kuva akiri muto cyane bigira uruhare rukomeye cyane ku nyigisho ze ziterambere cyangwa se development nicyo yise identity crisis Erikson yakoze cyane ku byo kuba ku mwirondoro cyangwa se bizwi nka identity formation ibingibi byamufashije cyane gukurikirana inyigisho by'umwirondoro cyangwa se nyine inkomoko kuko nawe ubwe yakundaga kumva atazi inkomoko ye mu muryango we Erikson yize mu ishuri ry'idini rya Kiyahudi aho yakundaga cyane gutotezwa kubera ko yari afite isura itandukanye n'iy'abandi banyeshuri muri rusange Erikson yahuye n'ibibazo bikomeye cyane ndetse byinshi ku byerekeye uwari we ibingibi rero byakomeje kugira uruhare cyane mu kumushishikariza cyane gutekereza ndetse no gusobanukirwa iby'imyirondoro bizwi nka identity mu buzima bw'abantu ku buto n'ubugimbi bwa Erikson Erikson ntabwo yatangiye yiga amasomo ajyanye n'ubuvuzi cyangwa se iby'imitekerereze mbere yakunze ibijyanye n'amateka ikiratini ndetse n'ubugeni gusa nubwo se yifuzaga ko Erikson yiga iby'ubuvuzi Erikson we yahisemo kujya mu ishuri ry'ubugeni ariko nyine yaje kubivamo nyuma nyuma y'igihe rero yaje kwigira mu Burayi aho ngaho niho yatangiye kwibaza cyane ku buzima bwe ndetse n'inkomoko ye ibyo kwiga ndetse no kwigisha kwa Erikson nyuma Erikson yabonye akazi ko kwigisha mu ishuri ryashinzwe na Dorothy Beringham inshuti ya Anna Freud yaje kubona uburyo Erikson yavuganaga neza n'abana amushishikariza cyane kwiga isesenguramitekerereze ibizwi nka psychoanalysis cyangwa se psychoanalysis Erikson rero yaje kubona impamyabumenyi ebyiri imwe y'ubwarimu muri Montessori ndetse n'indi yakuye Vienne mu by'isesenguramitekerereze psychoanalysis ku byerekeye umuryango wa Erikson mu mwaka w'1930 Erikson yashakanye na Joanna Selson umwarimu w'umuziki wanigishaga ku kigo Erikson yakoragaho Erikson rero nyuma yaje kwimukira muri Leta z'Ubumwe za Amerika mu mwaka w'1933 ahabwa akazi muri Harvard Medical School nubwo atari afite impamyabumenyi nyuma yaje guhindura izina rye riba Erik Holmberg Erikson
ndetse akora n'ubushakashatsi ku birebana n'isesengura mitekerereze psychoanalysis kubana. Mu nyigisho za Erikson hari ibice 8 bigize imikurire ya muntu. Ingini nayo yamenyekanyeho cyane. Erikson yamenyekanye cyane kubera inyigisho ze ku byerekeye iterambere ry'imitekerereze child development. Yavugaga ko abantu banyura mu byiciro 8 by'ubuzima, aho buri cyiciro kigira ibibazo bikeneye gukemurwa kugira ngo umuntu agire imitekerereze ndetse n'imyitwarire izamufasha mu buzima bwe bwose. Twinjiye muri ibyo byiciro rero bigera kuri 8 Erikson yavuzeho. Hari icyiciro yise trust and mistrust, ikizere ndetse no kutizera. Iki ni icyiciro umuntu agira kuva kivuka kugera ku mwaka umwe n'igice. Angaho umwana akura yiga kwizera abantu ba hafi cyane cyane abamureberera. Iyo bitagenze neza nyine niho hashobora kubaho kutizera abantu. Icyiciro cya kabiri nicyo yise autonomy versus shame and doubt. Angaha nuva ku mwaka umwe n'igice kugera ku myaka 3. Angaho umwana atangira kwiyumvamo ubushobozi bwo kugenzura imyitwarire ye. Iyo bitagenze neza niyo atangira kujya yigirira ipfunwe ndetse no kutagerageza kubera gukemanga ku bintu. Icyiciro cya gatatu nicyo Erikson yise initiative vulnerability, anuva ku myaka 3 kugera ku myaka 6. Muri iki cyiciro umwana atangira gukora ibintu ku bwende bwe, abona ko kandi afite ubushobozi bwo gufata imyanzuro. Hanga iyo bitagenze neza umwana atangira kutajya yizera mbese akajya ahora yifitiye ipfunwe, niko twabyita. Bikajya byajya bituma atajya agerageza ibintu bitandukanye kubera nyine kwitinya. Icyiciro cya kane nicyo yise industry versus inferiority, cyangwa se nyine kugira ubushobozi cyangwa se nyine kutigirira icyizere. Anga ni ukuva ku myaka 6 kugera ku myaka 12. Muri iki gihe umwana yigirira ishema ndetse no kugera ku byo yiyemeje, akiyumvamo ubushobozi bwo gukora neza. Iyo umwana adaciye muri iki cyiciro neza, akura nyine atigirira icyizere mbese yumva ari umuntu uciririze uri hasi cyane. Icyiciro cya gatanu nicyo yise identity visors confusion. Angaha ni ukwimenya neza cyangwa se nyine kugira urujijo kuri we. Iki cyiciro kiva ku myaka 12 kugera ku myaka 18. Muri make muri iyi myaka niho umuntu atangira kwimenya cyangwa se nyine atakwimenya akiyoberwa. Ubugimbi n'ubwangavu ni igihe cy'ibigeragezo byo kumenya uri we. Umuntu ugize icyo akuramo muri iki cyiciro agira icyerekezo cyiza cy'ubuzima. Gusa iyo bitagenze neza ngo umuntu yimenye muri iki cyiciro, ubuzima buramugora ndetse akajya agira ibibazo bitandukanye by'ubuzima. Icyiciro cya gatandatu nicyo Erikson yise intimacy versus isolation. Angaha nibyo yagereranyije nko gukunda ndetse no gushaka gushimisha cyangwa se nyine kwiheza cyangwa se kuba mu bwigunge. Iki cyiciro kiva ku myaka 18 kugera ku myaka 40. Abantu bari muri iyi myaka barangwa no kwiyubakira umubano uhamye n'abandi, birimo n'urukundo rwimbitse nyine rwo kwitanaho. Iyo bitagenze neza usanga umuntu ari wa muntu utikoza abandi cyangwa se nyine utazi no kwita ku bandi. Icyiciro cya karindwi nicyo Erikson yise generativity visual stagnation. Ibi ngibi ni byo yagereranyije nko gutanga umusanzu ndetse no kuguma huri nyine ntugire icyo ukora. Iki cyiciro kiva ku myaka 40 kugera ku myaka 65. Abantu bari muri iyi myaka yetabaye umuntu utanga umusanzu we, abo umuntu nyine utitanga cyangwa se nyine wiheza mu bintu byose. Mu kigero cy'ubukuru umuntu abona akamaro ko kugira uruhare mu iterambere ry'abandi nk'abana ndetse n'imiryango. Iyo bitagenze gutya umuntu abanyakamwe akagundira ibintu mbese akaba umwe ntiyite ku by'abandi. Icyiciro cya munani ari nacyo cya nyuma Erikson yavuzeho nicyo yise integrity versus despair. Ibi ngibi nyine nibyo yise kwiyakira cyangwa se nyine kubura kuvaho nyine. Angaha abantu bari muri iki cyiciro ni abava kuva ku myaka 65 kuzamura, mbese ni abantu bageze mu zabukuru. Umuntu asubiza amaso inyuma ku buzima bwe akiyumvamo ishema ry'ibyo yagezeho cyangwa se
akagira gahinda n'ubwoba bwo kuba atarakoze ibyo yifuza. Indi teori Erikson yamenyekanyeho n'icyuho mu kwimenya, ibyo yise identity crisis. Erikson yagaragaje ko mu rugendo rw'ubuzima abantu bahura n'ikibazo gikomeye cyo kwibaza byerekeye abo bari bo ndetse n'icyo bashaka kugeraho. Iyo umuntu ahuye n'ibyo bibazo, aba ari mu gihe cyo kwibaza cyane ndetse no kugerageza ibintu bitandukanye kugira ngo amenye neza uwo ari we ndetse n'impamvu ari ku isi. Ibyo byose ni ibigaragaza umusanzu wa Erikson ku mitekerereze, psychology. Erikson yagiye akora ubushakashatsi butandukanye haba muri Amerika ndetse n'ibyagiye bigirira akamaro isi yose. Yafashije kandi mu kwagura inyigisho za Freud, atangiza ubundi buryo bwo kureba iterambere ry'umuntu rishingiye ku mibanire, umuco ndetse n'aho umuntu abarizwa. Mu bitabo bitandukanye Erikson yagiye yandika harimo nk'icyitwa Childhood and Society, ubwana nyine n'imibereho. Iki yacyanditse mu 1950, aricyo yise Identity, Youth and Crisis, kigaruka cyane mu kwimenya. Akaba yaracyanditse mu 1968, yanditse kandi icyo yise The Life Cycle Completed, akaba yaracyanditse mu 1975. Erikson yanditse kandi igitabo yise Gandhi's Truth. Iki gitabo kandi Gandhi's Truth kikaba cyaregukanye igihembo nk'igitabo cyafashije abantu cyane. Ngayo nguko rero uwo ni Erikson, akaba ari umuhanga mu by'imitekerereze wamenyekanye cyane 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 mu by'iterambere cyangwa se nyine gukura kwa muntu. Nimba wagikunze kura like, kura subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira. Ndabibutsa ko ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe watwandikira unyuze kuri adresse tuba twashyizeho umunsi. Ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo ndetse n'ibyo wumva twazagaruka gutaha, ushobora no kutwandikira muri comment. Wibuke kandi kudusangiza abandi kugira ngo dukomeze kwaguka ndetse nabo babimenye. Naho gutamba ikindi kiganiro yo bakusanyije kandi bibagezagaho ni muhire psychologist. Ciao ciao.